Regis yakoze ikiganiro, njye narakibonye, ayo mafoto nawe ariko ashyiraho iyaga, ashyiraho iyawe, nawe ajyaho. Njye mu by'ukuri numvise agace ka mbere avuga ati: "Ntabwo bizarangirira aha," ati: "Reka mbisobanurire," ati uko byatangiye. Byagenze gute? Ntabyo nzi. Ese umuntu akuvugaho amakuru utazi yawe? Ntabyo nzi. Njye n'ikintu nshaka kumwisabira, kapite, bishoboka wenda ko hari umubano twaba twaragiranye, uko waba umeze kose, yaba ari mwiza cyangwa mubi, ariko bwa rimwe ubaha ko ubu ngubu ndi umugore w'umuntu. Ibyo ngibyo basi bwa rimwe ubyubahe nk'uko ufite fiancée Queen, ubyubahe, unyubahire famille. Uri kubyumva? Kuko njye ntabwo namubuza gukora ikiganiro, kuko aba ari mu bucuruzi, akeneye kubaho, akeneye kwinjiza nk'uko nanjye mbikeneye, ariko yubahe famille yanjye, umugabo wanjye gasopo pe nibyo. Oya. Banza unyumve, Sabe. Miki, agamubuze, oya. Oya, banza unyumve, ntabwo njye nzaza Oya. kumuvuga nabi. Oya. Sabe, reka nsoze ariko. Ese ugiye ntoye uze mbaye aga? Oya, ntabwo. Ujye ubaga aga. Oya, ntabwo ndi kubaga. Ikintu nshatse kuvuga, ntabwo tuzamuvuga nabi pe. Naho byabaye yumva atuje. Ikintu tumusabye, urugo rwacu, yarakoze kutwifuriza urugo rwiza, nta muntu ubyanga, ariko ibintu byo kongera kutuvugaho abireke. Ubu nyine twe dufite ubundi buzima Agiye twatangiye. kubavuga se abashimira? Ubwo Ese sibyo aga? Ubu ejo mu gitondo ntafite uburenganzira bwo kubyuka akavuga ati: "Hari akandi kavido nshaka kubakorera, ndashaka kubashimira"? Adushimira iki? Icyo ari cyo cyose ashaka, si uburenganzira bwe se? Arewe. Oya, none uzaga usetse gushimirwa, usetse ibyo mvuze? Sabe, reka nkubwire, njyewe nta muntu hano mvuze. Gusa ikintu namubwiraga, urugo rwacu rwa rwihorere, Imana niyo yubakira abantu, kuko ndizera ko ari mu bantu ba mbere bavuze ko haga mbeshya. Icyo kiganiro yarakoze, yaragikoze avuga ngo yateye inda, yagize ute, nyuma y'ibyo byose birarenga. Ariko hari igihe ukuri kugaragara, wenda akabona ko bamubeshye. Rero niyo mpamvu ndi kumusaba ngo ibintu byo kuza kutubwira ngo ubukwe bwiza n'ibindi, yarakoze cyane, ariko byaba byiza kiriya aricyo kiganiro cya nyuma dukozeho. Natwe nta kintu nzamuvugaho pe, byararangiye. Njyewe mfite urugo rwanjye, ntago nzaba ndi kurwana n'ibyo mu rugo ngo nze no kurwana ku mihanda, oya. Mwese aga, hari ikibazo nari nabashije mbere kugira ngo tujye kuri ibyo ngibyo. Mike yaravuze abwira abantu ati: "Mujye mumenya ko nubatse urugo, ntimugashyiraho amafoto y'abandi bahungu."